Ashobora kubibura ariko ayo yabona yose ntiyabura amamarido. Umva ndaze kubwire Vitali yabanye n'umugore babane byitwa iby'agahimano. Mwabyumvise neza? Yego. Babanye n'umugore bahimana. Iyo haje muri agahimano reka nanjye ndebe. Iki gipfe simvuga. Iki gipfe simvuga. Iki gipfe simvuga. Reka ntegereze iki. Aho bigeza. Umugabo ashobora n'umugore bashobora kuba mu nzu ari abageni abaturanyi basohoka ngo muge abandi basohoka ngo musore w'umugeni Vitali ibintu nk'ibyo abashyitsi bakabasura abantu bakaza bazi ko bagiye kuntuze reka mbwire hari ikintu kitwa no kwirarira ukiyemera wabyumvise neza kama kama kwiyemera burya bibaho kamara kuba mu nzu ya etaje kadasiteri hariyo wubatse ntabwo urubaka ariko muri etaje kadasiteri uba mu gipangu cyiza kabeza Kanombe urabyumva neza rero umuntu mu buzima ubona ndamuri dushobora kugera haba tugasanga habamo amarido urabyumva neza ko mwaje iwanjye igasanze ko mwaje iwanjye igasanze mwazaga gukora ibiganiro ugasanze mwasangaga iwanjye hatarimo amarido yabaga arimo kandi uri ingaragu kandi ndi ingaragu murabyumva neza rero hari ikintu bita kwirarira ugashaka uburyo wirarira ukihagararaho kwihagararaho rero nicyo kintu cyabuze kuri Vitali n'umugore we Diane bivuze iki rero Vitali yabona ko amarido kwa sebukwe atari ngombwa adakenewe n'ubundi yagomba kuba ategereje ko kwa sebukwe ni kwa sebukwe kwa sebukwe Gakumba ashobora kugira ikibazo gikeneye miliyoni eshanu Vitara zifite nk'umukwe akazitora akazishyira se. Ubundi ngo mukaba babaye umwana mu rugo. Mukwe ni nk'umwana mu rugo. Ya kuri Diane. Nibwo buryo ranavuze ngo Vitari n'umugore babanye mu gahimano. Nabyumvise neza. Vitari n'umugore babanye mu gahimano. Muri ka gahimano babanyemo. Ko navuze kamwe. Nabyumvise. Ka gahimano rero ka Vitari n'umugore. Niko katumye amarida atagurwa niko katumye amasafu yagurwa n'umugabo niko katumye ariko mwumve Diane nawe ashobora kubyivugira mu gatenga kuko amagambo menshi ntabwo tuvuga ngo Vitali yakoze yavuze ko yaje azanye amasafu oya yavuze ko Vitali ari waguze amasafuranga aramubwira ngo yaguze ngo ari kumwe na Fara ariko nanjye numva babyumvikana ushobora kuvuga n'umugabo ibintu uzabizana uzaza n'ibi ngibi n'ibi kamana kamana umugabo yemere ko yagura ibintu kuba wanyura ahantu ukagura ikintu n'umugabo ni uguhahira urugo ntacyo bitwaye ibyo si ikibazo ahubwo ikibazo ahantu tukibona ikibazo ni ikihe ikibazo ahantu tukibona Gakumba turemera ko Vitali mwacyocyoranye nk'umukwe wawe muze Gakumba turemera ko Vitali atakubashye ese wowe wubahishije itoro rya DPR nk'umukirisitu urangiye mu itorero rya DPR wari wanashingiye Vitali icya kabiri byari bikwiriye ko Gakumba nkawe kuko hari umuntu wambwiye kumuvugiza rero ibiganiro maza wumve hari umuntu wambwiye yuko PR wa DPR buri kiganiro cyose aragikurikirana ndashaka kubaza Prezile yabwiwe nande ko Vitali yatutse nyirabukwe yego ya president n'inshuti y'umuryango banza wumve mwavuze ko Vitali ari wowe ugenda ukoresha abantu kuri YouTube urabyumva baravuga ko Vitali ari gukoresha abantu kuri YouTube none president yabwiwe nande yabwiwe n'iki ko Vitali yatutse nyirabukwe ko ari umurozi kazi icyo ni kimwe icyo turashaka babavugizi ba Prezile na Diane bazazi basubize hanyuma ikindi baza wumve ikindi tuzi ko itora ADEPR rirwanya divorce ritajya ryemera divorce uyu munsi Diane yitwa igishubaziko ko bimeze yavuye mu rugo ubu ni igishubaziko na Vitali ubu ni igishubaziko ubu noneho ubu niko byitwa ubwo ni igishubaziko cyane ni igishubagabo nyine igishubaziko bo urumva hari n'ikintu rero nakubwiye ADEPR ndagira ngo ubu twakabaye tuyirebera mu ishusho Vitali ubundi harimo harakina imikino ibiri harakina ibigo bibiri hagakina n'urugo rw'umuntu
ibigo bibiri ni ikigo cya mbere kitwa Zaburinshi. Ikigo cya kabiri ni Impembero TV. Ubu nibyo biguru nibyo bikaba bitahangana. Nibyo oya birahanganye. Ntabwo byashoboka. Banza wumve se birahanganye. Oya Claude aho nabwo bisekana. Kuko nta kiganiro. Banza wumve kivuga iby'urugo rwa Vitali turabona kuri Zaburinshi. Icyakora amakuru ahari nuko ikiganiro cy'umugore wa Vitali cyagombaga guca kuri Zaburishya haboneka bagiti mujisha bajyana nama. Abatikeba nayo. Kuruhunge na kise. Pepe wo mugatenga. Nubwo tutaraba depe ariko biba tubireba icya kabiri mwagiye mukora ibyiza mukareka gukora ibi njewe ndiwe iduharabika akavugwa neza bibiliya yavuga ngo mbese ataka njewe ndiwe kandi dukora neza iduharabika wowe kubi kiganiro gusa cyarakoze uhari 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 ikiganiro kigakorwa uhari pate wanika korwa iyi kamera pate kigakorwa akamera umva Barakane umwade peri w'igice ntiyemere cya 10 n'amaturo ntabyemera cyangwa dayemera gufasha n'uwo arayikurikiranye kandi natangiye mbivuga mu bantu bagize uburyo baganira n'umugore ibintu birakaze wa Vitali n'urundi hari ibintu wavuze bidashaka gushyirwa hanze ariko wenda urumva marido n'ibintu bigiye bitandukanye ariko ari kuvugwa by'umwihariko ubusambanyi hagati y'abantu runaka eka nkumbaze iki kibazo Hari amakuru yasaka yavuga ko umugore wa Vitali yaje ariteje urushinge rwo kutabyara. Kuko abantu benshi banabyibazaho bati ni gute umugore aza kamara ameza ngahe akagenda atarasama. Ibyo bibaho ariko nibisa. Reka tubijyanirane. Bivugwa ko yaje ariteje inshinge zo kudasama kandi bikurikije kuba niba ari ababyeyi babikoze. Ariho wenda bahita bahuriza na ya moko. Niba ari umukobwa wabikoze kubera ubusambanya vugwaho no gusambana na wa wundi gutye runaka gitumujisho we ku ruhande rwawe nk'uwaganiriye n'umugore cyangwa se nk'ufite amakuru ufite icyo kintu koko ukivuga iki cyangwa se amakuru ufite kuri cyo ni naya uvuga ndaje reka nyufata tsibagirwa ikindi mutavuze numvise ni kivuga ko hari umunsi uyu madamu Vitali yari yakorewe anniversaire hanyuma ngo mu bantu bose baje president Brazil umugore ibyo byose bishoje umugabo abajije umugore ngo wanezerewe urabona ntabwo ukore akantu keza ngo ntabwo nanezerewe cyane nkuko Brazil yagombaga kuhava Aho ngo hari igihe Vitali yakoze ngo hari igihe Vitali yakinye umukino ngo hanyuma umugabo abonye igitego cinjiye baravuga ngo urakoze Brazil Vuga ko ibyo ntabwo yifuza umubano wa Vitali na Brazil uhuriye kuba Brazil yarahaye pass Vitali Oya muramubeshyera Vitali ntabwo yavuga ngo nzashaka umugabo meze nk'uwa Brazil Nakumvise nyawe Nose oho kubizi hari umuntu meze nk'undi ubaho Amba rero Vitali irindi kosa mushinja nkanje Vitali muhungu wanjye wihangane turi mu gihugu ubu no mu rukiko twa ndabona niho byototera ko tuzajya mu rukiko no kwa sobukwe muzajya mu rukiko amaherezo niho ndabibona bivuze iki Vitali kwa yaremeye kwa mu nzu ya buri munsi nta marido ari ku nzu Vitali afite kamera afite ibyangombwa Vitali akaryama ahubwo icyo nibaza yajyaga mu cyumba akaryama ku manywa agakina umupira mu kibuga n'umugore abantu bakaba barungukira mu idirishya arimo arakina mu kibuga n'umupira ku manywa wewe nibyo wowe ni filime uretse banzu ya Maria y'ingona sho ndeka yande no mwana twakuranye ndo mwana tuzi nabo kwa na se wamwirabana ibintu wamuvuzeho ntago ari byo Prezire twararirimbanye Prezire twarasenganye narara na abakristo ahubwo wowe uri shitani z'umuntu Uri ni shitani yigize umuntu. Vitali. Ndetse Imana yonyine yakugenderera. Zo mugore yitwa. Na mwana w'umuntu wakubwira ngo wumve. Ni umujya ko ni. Gusuri mubi. Ni umujya ko n'uyu. Vita. Ndicitse. Imana yo mwijeri zandinda bakwe basa nkawe. Eba. Brazil. Ni umwana w'umujya. Uyu mugabo ntakwicira umurimo. Komeza ukore kuko Imana niyo yaguhamagaye. Ibyo kuvuga ngo uhereje Diana amafaranga natwara dutwerereye mu bukwe bwacu Prezire twararirimbanye twabanye muri groupe y'amasengesho
ibi bintu wamuvuze wangiye ngari umugore wange nahita mwirukana umwirukana bitize we maze kumvise bitize genda banza numve ndamubwira ijambo rimwe bamumena umutwe nagiye numva ngo ingurugo rwe rwarasenyutse ariko simpamya ko ari byo Vitali uri kubeshya ntago byakunda Vitali ntakina Brezile ubukwe bwe Imana bimubwiye kera imubwira ko izanamwubakira urugo rwiza ntago rero wowe wakipasa muremure ngo ikanire umugisha wa Brezile ntago wawubona asenga Brezile ari fiti uwo nguwo umugore mutaryamanye ntago yakuriye amarira ntayo impamvu Vitali atari kuvuga ni ibimwaro yabuze icyo avuga kuko nta n'umwe uri kumushigikira Kwa se twicano uratuza. Narike kuvugira mu bwihisho aze nkuko yamushize kuri ma YouTube nawe najye kuri YouTube avuge tumwumve. Ariko arimo arabwiriza. Ari kubwiriza iki? Iriya ni numwe ya shitani. Acyubwiriza. Ya, ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda zacu aho waba uri hose dukurikiye turagusuje by'umwari ko ufungwe kino kiganiro Imana iguhe umugisha. Kuri uyu munsi murabona ko twageze kwa Pastor Claude ariko turi kumwe n'abandi bakozi b'Imana ndetse hagati twavuga ko ari umunyamakuru je kuvuga ngo ni igisambo rero ariko ni umukozi w'Imana kuri uyu munsi tugiye kwicara tugiye kugana cyane cyane turibanda ku kibazo kiri hagati ya Vitali ndetse na madamu wiwe turaza gusesengura turebe uko buri wese abyumva turaza gukusanya ibitekerezo nawe dukurikira za gutanga ibitekerezo byahanga muri comment ariko reka ntangire mbikaze umunyamakuru turi kumwe ahangaha bamwita Damour yego byiza kamana uyu munsi rero turi kumwe n'aba bakozi b'Imana ariko by'umwihariko dusuhuze n'abantu badukurikiye kandi tubaha ikaze turi kumwe na Carlos TV inzozi zacu Kiranuka TV Manura Urugendo TV Baraka TV ndetse indi ni wajye ni The Vibe Gakiza TV show n'agakiza TV show ko numva ari televiziyo nyine ako The Vibe bisobanura iki The Vibe bisobanura iki The Vibe bisobanura uta ngamuhamaga kamaza kabiri tugaye kaze Ezekiel murakoze cyane nishimiye kaze mu maye tugaye kaze Albert murakoze cyane n'umunyamakuru wa Baraka TV by'umwihariko murakoze aposto pasta tugaye kaze murakoze cyane umo nabagaramye nkawo uhaza maze kurya ubu ariwe sha ariwe ntabwo urarya ndasangira namwe mukanya ikindi umugabo uriwe avuna umuheha akwangeza undi nanjye niwe kandi yegamye ntya mbona nawe yegamye cyo turi mu rugo mita negamuka ndashima Imana yagijije zo cyerekanyiza Vitali kanyiza Pasi kanyizi kanyiza uyu munsi none bakabasiga bafata nk'umugabo nyamugabo ubatse yego ariko Baraka ndamushimira ngashimira urugendo TV reka dutangire hari video Ezekiel afite tugiye kwita tubangura duhita akabaza ipurayinga tuyumve Ezekiel tangira itangize kazanye itangire Vita wambabaje umutima wanjye urimo agahinda kenshi iyo ni amarira y'ingona Diane ni umwana twakuranye ndi umwana tuzi nawe ukurana se waramwirirwana ibintu wamuvuzeho ntago ari byo Prezire twararirimbanye Prezire twarasenganye n'abakristo ahubwo wowe uri shitani z'umuntu ni shitani yigize umuntu uretse Imana yonyine yakugenderera zo mugore yitwa nta mwana w'umuntu wakubwira ngo n'umudiyakoni gusuri mubi n'umudiyakoni uyu Vita Ndicitse. Imana yo mwijeri zandinda bakwe basa nkawe. Eba Brezile. N'umwana w'umugabo. Uyu mugabo ntakwicira umurimo. Komeza ukore kuko Imana niyo yaguhamagaye. Ibyo kuvuga ngo uhereje Diane amafaranga natwe aradutwerereye mu bukwe bwacu. Brezile twararirimbanye twabanye muri groupe y'abasengesho. Ibi bintu wamuvuze wangiye. Ngiye ari umugore wanjye nahita mwirukana. Umwirukana bitize. We maze kumvise bitize. Genda banza numve ndamubwira ijambo rimwe bamumena umutwe. Nagiye numva ngo ingurugo rwe rwarasenyutse ariko simpamya ko ari byo Vitali uri kubeshya. Ntago byakunda. Vitali ntakina. Brezile ubukwe bwe Imana bimubwiye kera. Imubwira ko izanamwubakira urugo rwiza.
ntago rero wowe wakipasa muremure ngo ikanire umugisha wa president ntago wawubona asenga president ifite iyo ngo ngo mugore mutaryamanye ntago yakuryamaga ntaho impamvu vitara tari kuvuga ni ibimwaro yabuze icyavuga kuko nta numwe uri kumushigikira Kwa se twicaye hano uratuze narike kuvugira mu bwihisho aze nkuko yamushize kuri ma YouTube nawe najye kuri YouTube avuge tumwumve ariko arimo arabwiriza ari kubwiriza iki iriya ni intumwa ya shitani acyubwiriza wowe uri intumwa ya shitani rwose kuko bayo uri umuntu ufite ubumuntu ntago wakora ibintu nk'ibi uyu ni umwana muto ya kuri wowe uri n'umusaza kasoreza hangaha Uyu nguye ari ko we ni intumwa ya president. Je niko nabivuga impamvu nifuze ko ikiganiro tuza kugitwara neza kugira ngo nabantu baze gusobanukirwa kugira ngo Ako nabo rufite nimero za Claude ushinzwe kuvuga butumwa muri ADPR. Claude ushinzwe kuvuga butumwa muri ADPR wuhe mfite. Waranyarugenye. Reka duhere gutya wena. Duhere kuri Baraka. Wenda naba ngaho turi buze ko baza kubaho umwanya by'umwihariko Baraka no umunyamakuru wakurikiranye inkuru ya Brazil ndetse na Vitali mu buryo bugiye butandukanye na Diane akaba ari n'umunyamakuru uziranye na Vitali by'umwihariko kandi n'umuntu wagize umwanya uhagije wo kuganira akaba aziranye na Diane aziranye na Diane baranaganiriye baraganiriye nyuma y'uko kuri Isaka baraganiriye niyo umuntu wagize we yanafata makuru nze Isaka ni njye abafata Baraka ari kigali ya Diane cyane gutya ari mu bantu agahinda karaze ngo tafate abatamaye footage agahinda ka Diane Baraka ni mpamvu mwese turi kumwe cyarakwimye Baraka arakaze Baraka ashaka no kuba yarabyanze buriya Baraka ari najya mu gihe cyo Baraka ibintu byose urabibona ku ruhande rumwe rwa Vitali ndetse no kuba umugore wa Vitali yaraje muri social media bana shooting ikiganiro warunahari wenda mbere yuko tuza kugira ibindi bintu tugira byo tuvuga ibintu byo gutandukana kwa Diane na Vitali uyu nguyu mu majwi tumaze kumva maze kuvuga katari nabyo atari n'ikinyoma ari n'ikinyoma ubundi koko nibyo ku ruhande rwawe nk'umunyamakuru ntago batandukanye ahubwo ntago bari kumwe mu nzu kuko gutandukana mu Rwanda kuntu bimera aba habaye divorce Vitali n'umugore we ntago batandukanye cyo bakoze no kutagira ibyo bumvikanaho umugore akaba atari mu rugo kuba atari mu rugo we ntahari ari iwabo akamara amezi agera kuri ashize ibyo yamara n'umwaka nta kitangaza kirimo cyangwa gitangaje nje icyo nshaka kuvuga mbere na mbere abantu ahangaha bari kurwana barwanirira amarangamutima yabo bakanarwana barwanirira urukundo bakunda abantu ntago bari kuvuga ukuri ku kibazo uko kimeze nk'uyu mugabo uzukarira ahangaha njye ndi umugabo we nahita mwirukana ujya kurira umugabo utari wawe ngo bari kumurenganya ngo bageze gutya kugira ngo gahunda zigende za Brazil ngo twarasenganye ngo ntasambana ngo Brazil yageze ahadate rw'umwami arenze Dawidi Dawidi Imana yamurebye iravuga ngo uno muntu mbonye mutima wanjye wamwishimiye ariko ubundi uyu mugore urimo uravuga naba pasiteri bangahe bakoze genocide w'ADPR n'umunsi wa none bari mu nkiko nyiri nkindi Jean ntafunze uyu banigeje ni ADPR ni ari pasiteri wa ADPR ngo prezi ngo uri umwana tuzi twasenganye twagize batareka mbanze ngo mbere yuko ariko mbere yuko basenya rurasengero rwa Kiruhura hari umwarimu warushumbye itorero arakiruhura yasambanaga n'umubyeyi wari waraje kumuha icyifuzo bijyanye n'urugo tutagenda kureba mbere y'iyi ngoma cyangwa iyi leta leta ni ntuze ni politiki y'imiyoborere y'igihugu mbere y'ubu buyobozi bwa Dr Ndayizeye Isaie Reverend Pastor Ndayizeye Isaie abamubanjirije ntibafashe baracurishije diplome kandi abashumba babo icya kabiri abasaba ba ADPR icya kabiri amoko yarangwaga muri ADPR muri komite nyobozi y'abantu batanu ubwo ni mu bambiri ba Ndayizeye ariko ntabwo ari kuri ingoma ya Ndayizeye so rero icyo dushaka kuvuga ni igice uyu mugore ni amarira y'ingona arimo ararira niba atarabaye inshuti na Brazil kandi inshuti yihariye
Bwandano uyu mugore mu mwitondo uyu mugore nguyu yambaye ibitenge itazi bitenge base base buretse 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 vita umva kama kama hapa ikintu ikintu ndi kubona angaha yatuje korode na korode ikintu ndi kubona angaha na korode angaha reka mbimushishure banzureke korode nabonye yarwa Hano hano harimo abantu babiri ariko mbasabe ijambo ni barakurikomeje yego nk'umuntu wari kumwe na Isakari ni Jabo afata ikiganiro part 1 part 2 na part 3 cyangwa se iki cyo cyambere n'igice cyakabiri n'igice cyagatatu nk'umuntu warebye Diane mukanaganira tubwiza kuri muri part 2 harimo iki part 3 harimo iki tumenye amafuti ya Vitali tubareye dushishurira hanga reka rero reka ndeke maranga mutima twese reka ndeke kubinjajwa mvuga ibitarasohoka part 2 nijya hanze nzakubwira ahubwo icyari kirimo bakuyemo kwari ya mavuta TV satari ya Baraka TV wabivugiya okay ndeka dukamaze kiganira ndeka niba dushaka gukiranura kwari je twasanga nawe uri kumaranga mutima oya nta maranga mutima ndajamo ubu ngubu noneho pasta reka ngire avuga tumuhaye ariko kama kama oya ibintu tubikuremo maranga mutima na maranga mutima ndashiramo urabyumva neza na maranga mutima ndashiramo icambere ibintu tubikuremo maranga mutima Baraka avuka icyangugo yego Brazil nubwo akure muri Kigali ariko d'origine ni Cyangugu. Kamana urugendo ni Cyangugu. Ezekeri ni mu majyepfo. Korode ni mu majyepfo. Urabyumva neza? Ahantu tuvukira mwikese yadufashe. Banza wumve situation shakuza tuvugeho. Urabyumva neza? Twese turi abanyarwanda. Yego. Ndagira ngo tugende mu mujyo mu migibiri. Icyambere tumenye ko turi abakristo, icyakabiri tumenye ko turi abanyarwanda. Icyagatatu tumenye ko twese tuva marasamwe. Yego. Umugore uvuze ngo Vitali uri shitani kuko ndagira ngo umukozi wa shitani ushingire ku kintu hari ikintu ngira ngo dushingiremo hanyuma duha umwanya Baraka avuge kugeza igihe ari busode natwe tukavuga mushingire ku musaza witwe ngo rumudi yakore mu gatenga umugabo wa mbere yaravuze mu kiganiro cyakurikiye part 1 ntuze isashize ndagira ngo mbahe icyerekezo tujye kugenaho n'ibyo bintu mifate mu mutwe umugabo yaravuze ngo Isa ngo Vitali yaje ngo babeshe akasengera mu Gasafi ngo bamusabye rekomandasiyo azana y'icyanguko aho muze kureba rekomandasiyo zose ese yazanye yaba Adventiste bamutumye ADPR aho muze kuhareba icya kabiri avuga yuko Vitali yatutse Sebukwe icyo si ikintu cya kabiri icya gatatu avuga yuko Vitali ngo yaje gufata inkuru mu gatenga ngo bavuze yuko ngo nta kamera nimwe yemeye gufata inkuru mu gatenga ngo si byitoro rya DPR gatenga ngo Vitali ngasohotse hanze garavuga ngo arakora inkuru yo gusebya itoro rya DPR icyo si cya gatatu ibyo bintu mwumve niba Vitali abo bantu babushora kumucira akari urutega hanyuma ikindi cya kabiri cyaje hari abagabo batatu n'umugore ariwo uyu mugore ufite amarira nka y'ingona bari mu kigano ku Mavuta TV umugabo musaza urimo yavuze ngo ngo ni ushinzwe kwandika ubukwe bwose mu gatenga ngo ariko mu gitabo kiyo cyandikwa mu bukwe ngo ubukwe bwa Vitali na Diane ntabwo bwanditsemo isaramubaza ngo none se kucyo wamenye ko Diane afite ubukwe nk'umwana wanyu wo mu gatenga ndi umuhamagare kugira ngo aze wandike ubukwe bwabo ngo Vitawe nuko Vitali ngo yari yazanye rekomandasiyo ngo hari uburyo ngo ubuyobozi buvugana ngo rikagenda mu kirere ngo iyo ngo bikabarenga wabyumvise neza bivuze iki rero harimo icyo bita confusion harimo utuntu two harimo utuntu tudasobanutse mu itorero rya gatenga pastor wa Cyangugu niba hari rekomandasiyo Vitali iyo rekomandasiyo abadiakoni bagomba kuyibona ni gute pastor gatenga yakire rekomandasiyo itaciye mu bantu so aho hantu rero mugende kuri uyu mugore ahavuga ko Vitali ari shitani ari mu Kristo Imana izamurinda bakwe nkaba Imana izamurinda bakunka murakoze cyane n'ibindi tugiye tubiza pastor reka tugende hanyuma ikindi turi bugaruke ndagira ngo buri muntu wese adoteze cyari munote mugaruke murere na Vitali kuko ntabwo turi hano ku bwa Diane turi hano ku bwa Vitali ndagira ngo tube hano ku bwa abanyarwanda bose badukurikiranye tube hano ku bwitoro rya DPR n'abadivantiste n'abagatulika n'abasilamu kandi kindi ADPR imenye yuko atari yo yonyine gusa Vitali ni umunyarwanda
mbe yuko Vitali abo mwa DPR yabanje ku munyarwanda kandi n'umwana w'Imana mbe yuko Diane yitwa umwa DPR wo mu Gatenga bamenye ko ari n'abanyarwanda muri ibi bintu rero dushyiremo ubunyarwanda dushyiremo umwe bw'abanyarwanda twirinde ibintu by'imyemerere gusa pasteri icyo cyambenge ndi buvuganga ibyo ngivyaga by'amadini ni ibintu byaje kuturindagiza kirazira indagaciro z'abanyarwanda ubwazo zirasobanutse atarajya amadini atarajyaho nizo bibiliya mudusomera kirazira z'abanyarwanda n'indagaciro birasobanutse iyi kristi ko nabibonye abantu bese muri kujya mwebwe mwese muri kujya ku mpande buri muntu wese uri kuza kuvuga ku iyi kesi ari kujya ku ruhande afite ruhande abogamiyemo kandi ibyo ngibyo nibiza kuza kuzamo biraza kugira ute biraza gupfa kuko Diane hari amakosa afite uko byagenda kose nyina na se wa Diane hari amakosa bafite uko byagenda kose wewe urayumvise oye ndi kukubwira ndi kukubwira cyari mu ncama Vitali hari amakosa afite uko byagenda kose abo bantu batatu mbuze wenda ikibazo nyamukuru gifite Diane n'umugabo we kuko tuzi ngo nyinshi zagiye zibaho ababyeyi batazishyigikiye zikabana zigakora ubukwe bagashyingirwa wenda bakazabagarukira nyuma ariko mu bwabo hagati yabo babanye icyo ashaka kuvuga rero ni iki ngiki amakosa ya mbere umuryango wa Diane ufite na Diane afite ku giti cyabo uko ari batatu kuko amakuru nakira mu kubaza umwana w'umukobwa nimba koko adakunda Vitali inyungu ihari yo kudakunda Vitali nkasezerana nawe mu murenge n'imbere y'Imana abantu bavuga ko nakurikiye Vitali hamafaranga abantu babagabo bafite amafaranga muno mugari mu giba kigali turabazi Vitali agira Range Rover agira Vewiti namwe twicanya ngamuze kubinsubiza Vitali ageta mu ma etage dufite mu giba kigali bakurikiye Vitali hari nimwe mu giba kigali muzi Vitali afitemo Are you using Vitali? Zigandrova na Rava nta yafite. Okay. Tugende rero tugende sibyo. Icyo kimitongo kucyanje giti mu mboni zanje nge ntago nagishyizeho vi ni towa. Aho ngaho nta yiri nta mitongo irimo. Turagenda ingingo kuyindi. Sibyo? Turagenda ingingo kuyindi. Kamana ibintu nabwo byamoko numvisemo byabayemo. Ubu ngubu nje izisano na munota ntabwo kwa mabuke bazareka kunyangira ubwoko bamunyangiye nagize ute nabanye n'umukobwa wabo n'ibintu by'amoko byaracitse ntabikiba mu rwanda n'ibintu by'amoko byacitse izina rya Yesu ntamoko n'ibintu by'amoko byaracitse n'umuntu kibifite amenye nyine ko yapfuye yasigaye tu ntabwo tuvuze tujye tuvugisha kuri teke n'umunya nk'abanyarwanda hari abantu babifite nimba yita umuhutu akavuga ati umuntu utari umuhutu usaza ntazazanga nimba yita umututsi akavuga ati nti umututsi ntazashaka iwanje harimo abakibifite abo ngabo ariko bazapfana nabo nabyo ariko ntabwo twavuga yuko batakifite kuko n'umwe n'ubwiyunge ntabwo bavuga ko bugeze ku ijana ku ijana bavuga 90 na oya tutagenda kure yego umukiraho ngiye murabona ko ndongweje ubundi ngiye hari umudamu twarambagizanyaga nawe arambaza ngo ariko pastor ngiye nkubona ngo amazuru yawe ndabona sana imvange uwo mbi uwo mututsi urumuhutu urabuze bije kurikiza urabyumva urumva yarambaje urumututsi urumuhutu ko amazuru yawe yo nyabona mbona ari imvange urumva noneho ahabira tubiza abantu kuri ariyo ndumva gusenya rwose bana ndamubwira nti rero yewe shaka umugore nshaka kurongora umugore sinshaka kurongora umuhutu cyangwa umututsi kazi uwo nshaka ni umugore niba wambara ijipo ukaba unyara wicaye hanyuma ikindi ukaba uvuga nk'abagore waba uvuga nk'abagabo ariko ukaba wambara ijipo ukaba utari umugabo nkanjye tukaba tutazemo ubutinganyi nta kindi ndeba usindeba mu kugira ibyo ntubimbaze bivuze iki rero bivuze ngo ibyo nabyo bishobora kuba byarabaye hagati ya Vitali na Diane ibyo ntitwabitindaho ariko ibyo ntibyubakira abantu yego buracyakomeza ndacyakomeza aha ngaha buruno rugo muri kuza muri social media muza kurwanira buri ruhande nta kimwe muri kurufasha muri kurusenya kurusha abantu muri kuvuga ngo Vitali ntiyavuze Vitali yaravuze mu buryo bweruye nimba Vitali nk'umuntu w'umugabo bafashe ibyo bagashyira mu rugo ngo amarido amasafuriya tukabimenya tukabona nta reaction nimwe Vitali yagaragaje urukunjyanira ibyanjye mu rugo gute urukumva kuki uri kubijyana muri social media abantu bavuga ko Vitali afite intumwa ntabwo nge ndavuga ko bibeshye kuko Vitali nk'umugabo yari guhagarara akavuga ngo urukujyana iby'amarido amasafuriya mu hanze nkande uyu ntumwa y'urugo rwanjye tukabona iyo reagisiyo cyangwa akanabwira umuntu ati kura icyo kiganiro kuko kiri gutuma bitaza kugira ute kugenda nabi ndajya ku ruhande rw'uko Vitali yavuze
ariko atavuze nka we hara bamuvugiye kuko nkanje njewe ntago wasore ibintu byo mu rugo rwanje ngenzi yuko uvuze ibyo ntashaka nzaho najya kukurega n'ose mwe uko muvuga iby'abandi uzaje kundega kuri libo umuntu wese mvugira ibyo adashaka azaje kundega nzitaba uwo mvugira ibye akaba atabishaka azaje kundega nzitaba cyangwa mwe ngo kuracyo kiganira nzaje kuraho ninanga uzanjyane mu nzego zibifitiye ubasha sibyo uhano ku ruhande rumwe Vitali yari guhagarara nk'umugabo akavuga ngo urugo rwanjye koko rwarasenyutse ariko rwasenywe natwe ntago nshaka rusenywa n'abantu kuko kubizana mu itangazamakuru twebwe turabisenya turabyangiza oya bivuga sibwo yari kwabishyizemo cyane oya yari kubuza kuko yari kubuza uwakoze ikiganiro kuko nje abantu bakoze ibiganiro bose bambwiye ko bahamagaye Vitali bakamubwira ngo dukore ikiganiro aravuga ngo muvuge ibyo mushaka byose urukumva ibyo muzi ibyo mwabonye hari umwe wabimbwiye atyo hari n'undi wambwiye ati yarambwiye ngo nzavuga ibyo nshaka ariko sinzavuga umugore we nabi ahise we baravuga ibye mu rugo kandi hari bishinzwe umugore bazabura kumuvuga nabi gute ntacyo ariko bambwiye yuko ariko yagwa uburenganzira bwo kuvuga reka mbanze nsoze namaze vita ibi bintu ndimo ndabona mu binyamakuru bya trendinze bivuga kuri wowe n'umugore wawe bit ndabwira vita nanjye ngiye kuvuga ni nabwo natangiye kuvuga arambwira ngo pastor ndakubaha ndanagukunda umugore wanjye ndamukunda urugo rwanjye ndarwubaha wavuga ibindi sinkubuza kuvuga sinkuyobora sinkira gute urubuga rw'uburenganzira rwo kuvuga ku munyarwanda rurakinguye ariko wirinde urugo rwanjye ndakwingize none washingiye kuko abandi bari bavuze nanjye mbishingiraho nshingiye ku byo Brezil anyibwiriye nibyo nashingiyeho nanjye mvuga ariko Vitali mbarahije kwaka hano tugiye gutanga ukuri nta ruhande duhagaze nta ruhande duhagaze umwakuru nanjye mfite ngire icyo mvuga mu bantu bavuze bagerageje kuvuga ni umutwe Pastor Fane yego mu kiganiro twanakoranye namubajije yambwiye ko icyo yagiye kuvuga cyose yabashije Vitali of course bibe uko aba ariko kuri bibe official basi narasoza reka mbaze nsoza reka mbaze nsoza ariko nanone ka Fane Fane ashobora kuba yarasabye uburenganzira bwo kuvuga Fane agafatwa wowe n'ibyo yari agiye kuvuga kandi yari nka nyina wa Vitali Fane ari mu bantu batashye ubukwe uretse gato abantu bari gushaka kuvuga ku rugo rwe kuko bakorode abangaba n'abafana bakorode bari kumbwira ngo udashyikira umunyacyangwa ngo ngenzi shyikira umunyacyangwa mu mfute shyikire twagira mu ngubizi nuze umunyarwanda wese ukora nabi uvuge ko yakoze nabi urikumva kuko icyangwa iwanyu niho padiri Nahimana avuka icyangwa iwanyu niho twagira mu ngubizi kandi abo barwanya leta y'u Rwanda noneho abo barwanya leta barwanya ariko abubaka ubwami bw'imana bakubaka n'igihugu abo bashyigikiye ariko ubaka ubwami bw'Imana usenya ubw'u Rwanda Imana wowe wayibonye wanyuze ku Rwanda sibyo kamana Vitali ku ruhande rumwe ndi kukubwira ngo munenga Vitali yashaka ku rugo rwe rwubakika kuko byari bimaze kubimenya nge narabimenye ibintu bya Vitali hashize amezi agera mwebwe nge nabimenye bikiba mbese kuko nabimenye kera ariko njyewe sinari kuza ngo mvuge ibintu bya Vitali muri social media nabivuze ari uko bagize bite babishyizemo urikumva amakosa ya mbere nshinja Vitali kwemerera abantu kuvuga ku rugo rwe kuko nubwo yababwiye ngo ntibazavuge ngo umugore we nabi namenye ko umugore wa Vitali yiteza agashinge ari uko bigeze muri social media namenye ko Vitali bamujije amoko ari uko bigeze muri social media ubwo ntabwo umugore we bamuvuze nabi birumvikana ntabwo ariko bavuge ko umuntu yiteje agashinge donc kutindi bavuze ko umugore wa Vitali yiteje urushinge nabyo none se nta no abakuru babivuze ayo makuru ni gano yumvise ndesha aho ngaho no gusebya no gusebya uriya mwana w'umukobwa sibyo urukumva ikindi cya kabiri nshinja uriya musore Vitali niwe wavuze ati amarido sibyo yateje ikibazo kwa sebe kwenda barayamwima kamvuga ko bayamwimye banabishaka Vitali nko kwanga kugarura umwana w'umukobwa mu bitekerezo by'ahashize cyangwa by'ibyo bapfuye Vitali yari guhagarara nk'umugabo akagura marido
akayashyiraho ngaho akayigurira ku giti ariko kamana ubu ngubu we hari ikintu wankorera nkakubwira ko nkwabariye kugira ngo nkwereke yuko cyambabaje hari umugore umwe ngo yageze afata hari umugabo umwe yageze afata umugore ari gusambana abafata ifoto no mugabo aramubwira ati ndakubabariye aragenda ari printing ayishyira mu cyumba sinzasanga ayikweho nzakwica umugore yafashe inzira arigendera nose ubwo se wahaguma urukumva vitari kutagura marido ni gahunda yari hari yo kujya yibutsa umugore ko hari ibyo yapfuye no kwa sebo yavuye kwa sebo atazanya marido urukumva ni gahunda yari hari yo kwibutsa umukobwa ko yavuye wa batazanya marido kuko kumara mezi arindwi urikumva usurarara hano kumara mezi kumara mezi arindwi utaguze amarido ari mu nzu sinyaka ko vitari yavuze muvugisha ukuri babaga munzu itagira marido aya ntaye zeke yagiye ejo bundi yarabinyumire zeke wayasanze ngo nigeze ngenda ngiye kuregenzura amarido ariko reka dutuze nagiye kwa Vitari ngiye gukora ikiganiro niyo gahunda yari injyana icyakora mvuze nk'umugabo nta rido nigeze mbona ku rugi nta rido nigeze mbona ku murya ku idirishya igikari sinagiyeyo reka dukomeze Vitari nk'umuntu w'umugabo tujya gusohora ngo yiguriye amasafuriya sinyeka ko umuntu wabisohoye ari we wayaguze nimba ari Vitari wanayaguze undi muntu akabimenya urukumva ni umuntu wagize ute umuntu yabibwiye cyangwa bari bari kumwe aho ngaho naho nkamushinja kunyanyagiza abanga y'urugura cyangwa se kugira inshuti mbi icyo ni ikindi urukumva Vitari nk'umuntu w'umugabo ndamushinja guhangana no kwa sebukwe nta muntu uhangana n'ababyeyi urukumva bajya bavuga ngo ushobora kukivuga ko bahanganye ni ukuvuga nimba umenye ko kwa sebukwe bakwanga urukumva ase bakwanga kagwa umugore umukobwa wawe ibyo ni ibintu bibaho ibyo ni ibintu bibaho baramugwa kuko umukobwa aba yakunze uzi se muri video z'ubukwe uzi ko nimugoroba niho nasubije ubukwe naburebye neza abantu bo ku mukobwa benshi ntabwo baje gufata impano barabahamagaraga samusi nawe uyoboye ubukwe barabahamagaraga bakabura n'abasaza b'umukobwa bose umukobwa ari yanditse barabahamagaraga impano zarabuze bazishyira barazibika icyo nakibonye nimugoroba nacyo turacyakomeza urukumva noneho Vitari ahantu atahagaze we avuge ati nshatse umukobwa tugomba gukundana ku kibi n'icyiza kuko nabonye ko kwa data bukwe banyanga hari n'ukuntu ugenda ubanira abantu wowe ushaka umubano bakazajya bakagaruka kuko namenye yuko uwo mubano utarahabaye mu bukwe ari Vitari wawangije mu gihe cyo kugira ute mu gihe cyo kumvikana n'ababyeyi ko ubukwe buzaba numva ko yatonganye na sebukwe cyangwa bakabwirana nabi ndi nka perezida nkumva ko watonkaje sobukwe nahita nkwirukana mu gihugu urukumva ubundi ni amahano kubwira sobukwe nabi ni amahano kubwira nyakuri ariko ntibibureba yego njye navuze ndi nkanjye nose mvuze ngo ari perezida nonese nawe ari wowe nawe ubwawe waba wishe itegeko nshinga ry'igihugu niko mbyumva gusuzugura ababyeyi reka mbanze mubwire abantu badukurikiye ariko nanone umubyeyi yubahwa bitewe n'imbuto yereye umwana ariko mu buri burabyo mwabagabo mwe reka dukomeze Diane ikosa yakoze Diane guturugo akagenda urukumva ikindi atatekereje ntagatekereza ko yamaze kuba umugore nubwo yajya ahandi Diane ahandi uzajya bitewe n'ibi byageze muri social media reka mvuge izina ribi bazajya bakwita abenshi bazajya bavuga ngo Diane ni indaya sibyo abenshi bazajya bavuga ngo Diane ni umugore udashobotse ibyo ngibyo byitegure ikosa rya mbere yakoze Diane guhaguruka mu rugo akagenda nk'umugore urukumva none yari kubigenzaga muri attitude ntabwo numvishemo kumuniga umva kandi wari uhari bayiriko umva mubwire ukuntu yari kubigenza nimba ari umuntu utamushobokeye yari gutora abayobozi n'itorero rikaza akavuga ati ubuntu umuntu twasezeranyije n'itorero ariko uko bimeze aho bigeze ndabona kubana nawe byanze akagenda bibwiye abantu bose ariko nkuko abivuga muri social media avuga ko yagiye n'ababyeyi batabizi ibyo ni ikosa ikosa rya kabiri ababyeyi bakoze ikosa rya kabiri ku ruhande rwa Diane ababyeyi ntago bari kwakira uno mwana w'umukobwa ngo amare igihe kingana gitya baticaje umukwe wabo na n'umukobwa mubaza ati mupfiki babunge iyo ukurikiye amakuru usanga batarigeze bahamagara Vitari ababyeyi ba Diane oya ikintu namenye ku itorero nuko pasiteri yahamagaye Vitari naho ndi bunenge ngo azagende babunge Vitari ntiyitaba umushumba ariko umushumba nawe reka mubwire Vitari afite urugo ntago ari mayibobo bari kugenda bakamusanga mu rugo bakamubwira tese ibyo uri kujya kunga abana uri kujya kunga urugo ugiye kurungira mu rusengero barara mu rusengero se
aho ngaho nawo nikose urukumba ikindi cyaje ku ruhande rw'uriya mwana w'umukobwa na wa Diane ni umubano wabo n'uriya Prezile Prezile hano namunenze na hano hamwe we Prezile baravuga bati usambana na Diane sibyo mu kuvuga ko usambana na Diane bishenye urugo niko twebwe amakuru ado na uruhagaze Diane asambana na Prezile se nari impari nta n'umuntu narwo ndabona umuntu ari gusambana n'undi urikumva wo uravuze ngo ugiye kunga urugo rwasenyutse kandi bagushinja kurusenya nkuko bavuga ngo n'umudiakoni sinzi niba arabamagaye n'umudiakoni nimba ari nk'inshuti y'umuryango simbizi yarangiza akajya gusohora n'amakuru y'umuryango atari wo mu muryango ngo Vitali yisenyira bukwe umurozi ibyo bintu byose Vitali bireba yamara kubyegeranya nimba ko kakeka ko Prezile yamusenyeye urugo yamara kubihuza akahita avuga ati koko nibyo we Prezile ajya gutangaza amakuru y'umuryango ngo Vitali yisenyira bukwe umurozi wabitumwe nani none uzikose yakoze yabibwiye Claude Claude yamenye ikintu kikamuraraho yabitumye Claude umva ariko nanye ndumva ibanganya Claude araribika ariko ibintu bisenye urugo rwundi ntago wabibika ibintu bisenye ikintu ntago nakibika ibyo ngibyo nanye numva atari ngombwa kubibika ntago nabibika kuko uriya Prezile yari kubyigumanira uri kumva kandi yarambeshye ndaje babwira uko ambeshye yego nkibaza Prezile yinjira mu rugo rw'abandi ate amenye ibikorerwa mu rugo rw'abandi ate amenye ibyitwa nyirabuke n'umuko abimwita ate kundi kwa nyirabuke ko bahitamo kubibwira Prezile mbere yo kubwira umuko wabati wakoze rino kose Prezile niwe umuko wabo uri kumva Prezile ashaka kubunga ni donc Diane yakoze iryo kosa ryo kuba yakinjiza ishuti idakenewe mu muryango sinzi niba ariko nabyita cyase Vitali akizera inshuti itari kubeshya rero uruhande rw'abari kuza gushyigikira impande z'abari kuza kwirwanirira Prezile ari gutuma abantu Prezile ari gutuma abantu izisana uno munota urukumva Vitali ku ruhande rwanjye ni umunyamafuti 70% umugore afite 30% ahurabeshya cyereka ntabwo uragerwaho cyereka gabanya 50% ko ikiganiro Diane yakoze bakiri codinze barakahari ntabwo ariko ndi kugendera ayo marangamutima yo ndayibuka ko ari kuyagendera ntabwo ariko ndi kugendera umugore afite tutazi ari muri part 2 na part 3 nanjye nigiriye aho bari batuye baza wumve ikosa Prezile afite icyo biri kugaragarira ahangaha navuze ngo nzajya mvuga ikintu atishimiye kumva ntakishimiye azajya njya kundega biragaragara ko abantu bari ahangaha Prezile na Isa bafite ukuntu bari kubyumvikanaho ibiganiro bigakorwa Prezile ari gushaka kwivana mu ki mu isoni z'urugwa ruri kumwambikwa bavuga ko ari umusambanyi akavuga ngo aba bantu baze bavuge batya kugira ngo runo rubwa rumvanweho muri make bose bari kuvuga bari gutumwa na Prezile mu rugo navuze ngo njewe wewe niko bimeze navuze ngo njewe bishobora kuba ariko bimeze kugira ngo muceceke navuze ngo njewe bishobora kuba ariko bimeze kugira ngo niko mbitekereze ikindi bano bantu bari kuza kuvuga bose bakuru no mwana wa mwisoni cyangwa Prezile mwisoni bumeye ko batari kuzimukuramo ahubwo ari kuzimushyiramo urikumva nje n'urwo ruhande mpagazemo nego okay pastori Claude yes kumunwa ariko twari kubazaza cyere yego reka katubanzeze cyere katubanzeze cyere mu magambo ahinnye magufi wirike ko urumunyamakuru ugenda umutumirwa nitwe Zekieri Rukundo nakoranye ibiganiro byinshi na Vitali ariko iyi kese ya Vitali njya kumenya ko Vitali urugo rwe rwasenyutse bwa mbere nahamagawe n'umugabo witwa Kayiranga wo mu Gateng n'umwadeperi kuri adeperi ndi ku kiraro hariya baraye badufatiye ariho ngeze nigire mu iteraniro kwa Karosi arambaza ngo Zeki amakuru ni meza uku nkunda gukurikira ibiganiro ukora ntibakoze anyibwira amazina arangije arambwira ngo ndi umukristo mu Gatenga ese wamenye ko urugo rwa mushuti wawe Vitali rwasenyutse kudatwika uko niko kuri n'Imana ibirebe mvugishije ukuri n'Imana yo mwijuru iyo nkorera ari we mu Gatenga
iyo nkorera niba mbeshye ibimpanire yego ngaho ndi imbere ya kamera z'icyo z'isi yose muri rusange maze kubyumva binusha ku mutima yego mbihuza n'ubuhanuzi nari nigeze guhamagara Vitali kuri telefone mbumubwira numva ko koko bishobora kuba bishoboka kuko muri ubwo buhanuzi namubwiye ko nabonye na Pastor Claude ari mu bantu twari twajyanye mu rugo kwa Vitali wabyumvise noneho hari heze ibigori mu buryo bumeze gutyo nubwo izonzozi nazimusobanuriye naramubwiye ko nabonye abyara umwana w'umuhungu ariko ntabonye mama we abyumvise ndabihuza maze kubihuza njya kureba Vitali ngeweze kiyeri kurara rumwe twikorera ikigano bisanzwe ariko nari maze iminsi musaba randevu mubwira ngo karibu ni karibu binyuma abyumvise mubwira ngo wa kwihanganya ukampara ndivu nkazabonana nawe tukaganira wabyumvise moye karibu uwo muntu undi muntu witwa Plaisir wazaburi nshya yarambwiye ati yaraguhamagaye cyo waramuhamagaye twa duhuriye kwa Boaz kwa Boaz niwe twa duhuriye arambwira ati wazashatse uburyo ugira inama mushuti wa Vitali ariko nirigeza ambwira inama namugira izarizo nawe ntiwazimubajije sinazimubajije hanyuma ndagenda mbonana na Vitali dukoze ikigano mita mufatirana dushoje ikiganiro umukameramani wiwe witwa Hori yarahari wa Vitali mbwira Vitali ni Vita ngize ukuri urugo rwawe rwarasenyutse Vitali yabaye nk'umuntu uguye mu kantu utashakaga kayo makuru amenyekana yego nibyo aguye mu kantu abona nyine ntakunda ari bumpishe mwerekiye nimero umuntu utagira amashteshwa yakayanga yego ndamugana iyi nimero yamamagaye impaya makuru inambwira ijambo rivuga ngo nize ntwika ariko nsanga ibyo ntwika simbizi nta makuru mfite nta makuru ikintu yamubwiye nasubiramo n'ubu turi kumwe yarambwiye ngo nibyo uko babikubwiye niko biri ariko ibyo biturekere urumva nta wundi bireba Ezekiel utazijandika muri biriya bintu bari abantu bo mugatenga n'abagome bakugirira nabi kandi sinshaka ko ibyo urugo rwanjye bigira undi muntu bigere kwako mundeke ndwane urugamba bucece nibereye no mu bihe byo gusenga muyandi magambo nta order yampaye nza kubona undi muntu umbwira ko ari uwo mugatenga sinigeze nandika nimero ya simfite sawundi ya simfite ibiki arambwira ngo Ezekiel harabura iki ngo ukore inkuru kuri YouTube ijyanye n'isenyuka y'urugo rwa Vitali icyo gihe nahamagaye Vitali ndabona ni Vitali ngo ndembejwe n'abantu bari kunsaba kuza kwanika urugo rwanjye urumva bose ni gatenga banyumva amagaruye ndamubwani ngwino ni yamabantu sibyo nibwo nakoze ikigano kivuga ngo niyamye abantu bo kuri ADPR ya gatenga imbwira kuza gushyira ubuzima bwa Vitali nabyo ntazi abo bantu ndabiyamye sindi igikoresho cyabo mu gatenga nge ndi umukozi w'Imana isumba byose icyo kigano naragikoze njya no kureba Vitali ngo ngikore kuri channel turanagikora sinzi uko byagenze sinzi niba aragishyizeho cyangwa ataragishyizeho wabyumvise byumvikane ko ariko gihe ureka mayeri Vitali se ntago ugiye ati televiziyo vuga ngo yagishyizeho cyangwa ntagishyizeho ntacyo nabonye sinzi wabyumvise nta bundi buryo yantumye nta wundi muntu yatumye icyo yambwiye nuko yambwiye ngo ibi bintu ababikoze barazwi gusa ikindi kandi hari nababizi mu bantu yambwiraga ababizi ni Pastor yambwiye Pastor Fani ambwira umuhanuzi muzi tuzi twese kuri YouTube wagize n'uruhare mu gutabuka bwa Vitali witwa Prophète Bosco wabyumvise hanyuma arangije arambwira ngo genda wicecekere ni wijandika muri ibintu bakakugira nabi uzabaga ugire gute harimo n'inkuba ariko ndagaragara Vitali ajya gusengera mu majyaruguru kwa Sekazuba umuhanuzi Sekazuba amuhanura ubuhanuzi anamubwira yuko
uyu Vitali yatanzwe ibihumbi 600. Iyo nkuru yarasohotse kuri YouTube niba mwarabikurikiye kuri channel yiwe. Iyo nayumvise. Urakoze. Yego ntari nzi abaya. Muri iyo minsi Vitali yaduhuruje amahembe yenda kumwica. Yenda kumwica gute se? Ibyo bintu mubyibuke. Nyine ntabwo tubwire byabimeze. Amuruje arambye ati ngira mu masengesho. Naramusengeye. Dusaba Pasteur Juste nawe kujya muri ibyo byo gusenga. Bazamu. Mushingira kuki muvuga kuko amahembe yaragiye kumwica. Yarabitubwiye. Mwarabibonye. None si niba umuntu akubwiye ngo ndarwaye meze nawe. Wewe wabonye arwaye nyine. Sinigeze musura sanga rwanyu ubwo agiye kumusengera uvuga nagiye kumusengera kuko yamenyeshe ko amahembe amuri habi barakore twarasaze gose jiste ajya kumusengera kuko yatumenyeshe ko amahembe amuri habi kandi umusaro wayo masengesho waragaragaye kuko uburwayi bwavuga bwaho bwararangiye bwarangiye butese kuri kuvuga kutamubonye arwaye bwarangiye barakuvuga ngo bitarutuma abantu sibyo njewe ndi mu bantu bahamye ico kintu ezo cye ntago mubajije ngo ukore uyu munsi turi gukora bino biganire Vitali ntarongera kumpamagara kuri telefone ye wacyumvise niba hari inzego zishinzwe kubireba zire nizisanga kuva umunsi twagatangiye gukora bino biganire bivuga ku rugo rwa Vitali murakoze ntarengeje kugezwe katugire kuri poste pastor rero nahabogamye uri umugabo ko bihamya ko atari Vitali atari uvuma abantu cyane rwose iyo telefone yaguhamagaye se wabwirwa n'iki niba ari yo mugatenga ikindi cya kabiri ashaka kubaza ashaka kwihamagara ndaza kukubaza yibarize dore ngiye kayiranga pastor kuramuzi karame no muri turabona kuramuzi kasengera mu gatenga ni turabona nayo yambiye ko ari umukristo mu gatenga umuntu ashaka kwitirira mu gatenga oya ni ko nge kwagi pastor prode karame inkuba ziri kwasana oya gye ibyo ngiye kuvuga noneho bahita bakubite gukora kwisi ntago yashobora amahembe amahembe mwego murahembe murabo bose ntawe ntanze kujya sumba wanga niyo mpamvu ntawagubite ntawayinuma ngashobore imana iri hariya mu ijuru ntikubitwa inkuba kabiri nta muntu wagira ubushobozi bwo kuva hano ngagiye sumba wanga kuvuga ngo ingo ibigano bya Claude bize kugenda neza uko ufite ubwino bwinshi reka duhere ku kiganiro cy'umugore wa Vitali bero ndashaka kugira ngo mbanze nisegure ku bantu bose kwa tugeze kuri Pastor Claude murakoze cyane ariko ndagira ngo nsabe abantu twese amarangamutima tuyafashe hasi kubera yuko nituvuga Baraka ni umusore ntabwo azi ibyugo ariko hari ibyo yumva hanze Damurubaza ni umusore ntabwo azi ibyo mu rugo mu gitanda ntabyo azi Kamana ni umusore ntabwo azi ibyo mu gitanda Zekeri we yenda imyaka amaze arabizi gye mfite imyaka 49 y'amavuko na myaka 49 gye mfite umwana warangije kaminuza gye wibereye nibyariye mu nda mu maraso yanjye urumva rero niba afite umwana warangije kaminuza ahakora aho ntamenye ahakora ntasimbobwa ku nkavuga icyo ndo kubabwira ni igiki Vitali afite amakosa nkuko Baraka yabivuze ayahe makosa ndanahera kuri Vitali jyewe icyambere amakosa ya mbere hanaturuka turahera ku mukobwa yarafite fiance nkuko byavuzwe utari Vitali waramukasa yemera Vitali icyo tukemere ko umukobwa yakunze Vitali yatangiye akunda Vitali bamaze kwemeranwa birashoboka yuko Vitali hari ibintu umukobwa yamwiringiyeho azi kazabisanga icyo kintu nacyo mukije kure yemeye ko katwa tuvuga marido ndaje mva ku marido y'100,000 senkani 100 noneho Vitali hanumvise ikosa ryajemo kuko Fani nubwo yabivuze nawe
Fani yabivuze nk'umubyeyi akikirije ko Vitali yagiranye yaganiriye na Sebukwe basa n'abatagira aho bahuza aho Fani yanamaje ati ko umubyeyi nawe washatse wagize ubukwe kwa nyoko ubukwe cyangwa kwa sobukwe urabona wasubiza ubukwe inyuma itari cy'ubukwe yaratanzwe abantu bayizi ibyo bintu bya bariko abantu babifata bate aho niho Vitali yavuganiye nabi na Sebukwe amaranga mutima ku bantu keshi ajya aburu buryo yahagara kuyakontrola biranga aho hantu reka tuvuge nta uvugana nta ucyocyorana na Sebukwe tubifate dutyo ariko nanone twumve ko Vitali niba yarishyuye amafaranga y'ubukode bw'inzu azarongoreramo Vitali nimba yaramaze gutanga invitation mu bantu bose yarababwiye itariki y'ubukwe barane baranabyumvikanye na Sebukwe nyuma yaho Sebukwe akaba yashaka kubihindura kandi ukurikirana impamvu Sebukwe ashobora kuba yarashatse guhindura ubukwe nanda yimubwira twaje nanda yakubwiye twaje aho turimo turashaka ahantu hatumye Vitali asa n'utumvikanye na Sebukwe kandi aho hantu nanasaba abantu ko bahashingira ni senyuka ry'urukuru rwa Vitali oya buretse gatoya wivuga ngo oya ko genageze wonda kureka kuba Sebukwe umukobwa yaganira na nyina ati uzi ko umukobwa wawe ibi nibi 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 kumukwe wa bitameze neza Sebukwe biri automatically ati uwatutse je wahangaye jewe yabuzwa n'iki guhangara umukobwa wanje ibyo nabyo bishobora kuba byarajemo hanyuma Vitali ikosa mufataho ni ikosa ryo kuba yaracyocyoranye na Sebukwe ntabwo nari impari ariko twese niko turimo twese ariko ibyo Pastor Fani yavuze buriya Pastor Fani muhu kuri 85% ntabwo yavuga ibintu bidahari ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru ntabwo Pastor Fani yavuga ibintu bitari ukuri 85% ni ukuri mu byo Pastor Fani yavuze kandi ikindi Pastor Fani mwibuke ko yageneraga na Vitali muri ibyo bihe byo gutegura ubukwe Pastor Fani yari ari hafi Vitali yavuze ko ibintu byose Vitali yamubwira ngo nakiguze ndi kumwe na Fani ya aho nuko Fani yashakaga ibiganiro na Vitali ibiganiro mbo urumva ro kamana uyu munsi wa none mvuze nti urugero wa urumugabo nanye nduwundi kuba Pastor Fani ni umubyeyi ukuze twese twubaha ni umubyeyi ukuze twese turamwubaha ikindi ni umushumba ashumbye abagore ashumbye abakobwa ashumbye abagabo ashumbye abasore abasaza n'abakecuru azi ibibazo ahura n'ibibazo by'ingo nyinshi rero Vitali birashoboka ko akaba yaramumeneraga amabanga yasuturaga rimwe aranyuramo hagati y'urushako rwo kwa Sebukwe atarashyingirwa ati bambwiye gutya bambwiye ko ubukwe bupfuye bambwiye ko bugiye gupfa bambwiye ibi n'ibi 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 byagenze gutya iyo ufite abantu iyo utegura ubukwe ubugomba kuba ufite abantu babugufi ubwira ibibazo situation ugezemo aho rero niho Fani yashingiye hanyuma rero Vitali irindi kosa mushinja nkanje Vitali muhungu wanjye wihangane turi mu gihe ubu no mu rukiko twa ndabona niho byo totera ko tuzajya mu rukiko no kwa Sobukwe muzajya mu rukiko amaherezo niho ndabibona bivuze iki Vitali kwa yaremeye kwa mu nzu ya buri munsi nta marido ari ku nzu Vitali afite kamera afite ibyangombwa Vitali akaryama ahubwo icyo nibaza yajyaga mu cyumba akaryama ku manywa agakina umupira mu kibuga n'umugore abantu bakaba barungukira mu idirishya arimo arakina mu kibuga n'umupira ku manywa wenda ibyo wabaye ni filime uretse banzure ko inzitiramibu uburyo yari imanitse so banzo ibyo ni ibintu nibaza undi muntu wese ashobora kwibaza kuba ataraguza amarido agategereza amarido yo kwa Sebukwe baca umugani ngo akimuhana kazi imvura ihise Vitali ntabwo uri imbwa Vitali umuntu w'umugabo Vitali urashoboye Imana yatumye ugira iyerekwa by'impemburo TV uhembwa amafaranga yagura sinzi uko none uwo marido atarengeje 150,000 ntabwo aba mu nzu n'iyi yanjye ntabwo ishobora kurenza 100,000 ngaye by'amarido Vitali icyo mugayira kuba agejeje iki gihe ataragura amarido akajya mu gahimbano ko k'umugore no kwa Sebukwe mwe bana yimubwiye ko utazagaruka iwe nta marido warabimenye nabimubwiye umubwiye ngo iki usanga buretse wari mwasimbutsa urumva baca umugani mu kinyarwanda ngo umugabo arigira yakibura agapfa Vitali kwa Sebukwe kwa gakumba hataraza ntabwo waryaga Vitali kwa Sebukwe kwa gakumba hataraza inzu wabagamo umusore
hano hafi yo kwa Miyoni niho Vitali yari atuye hano hafi yo kwa ministeri Makuza ministeri w'intebe Makuza Bernard akiri ministeri w'intebe bahita ngo kwa ministeri w'intebe Vitali niho yari atuye yabaga mu nzira imamarido ya marido wayashyize kugeza ubu utaba mu nzu ya marido icyo kintu mwacyumvise neza akono uburenganzira bwo kuba mu nzu ya marido banzureke banzureke ntabwo buriya imbwa bayiteye umujugujugu bayiteye umujugujugu kumirizo ngo ari kibwejura yirukana Vitali akaba yabwejura ashyira marido mu nzu baza wumve ariko tugeze baza kubwira ese marido arayashyiriraho nde ko umugore yagiye baza wumve tugeze ahantu Vitali Vitali ubu nange ndibonda namarira ndimo ndumva arimo aramuka mu maso kuko buriya abigaseka nk'aho keza gusa baca umwana mu cyaro cy'u Rwanda ngo nta nka ya nzo nyo nabyumvise neza bivuga ko ujya wibuka ko turi kubwira abanyarwanda none se turabwira abazungu kandi wibuka ko uwo pasiteri iki aha ndimo ndavuga nicaye mu rubanza rwa Vitali n'umugore kandi mwumvise nabwo bavuga ku mugore se mwabyumvise bivuze iki rero ntanzoga ya nzonyo mwabyumvise neza niko Vitali yari kumenye babyo eh yari kumenye ibyo yari kumenya ko ntanzoga ya nzonyo ntanzoga ya nzonyo aba bana vuze ukunda ni gano were ko kuba nzonyo naza kwa nzonyo none se ni gute umuntu twumvise umugore wa Vitali avuga yuko mu kigano ku Mavuta TV ko ngo Vitali yagombaga kujya gukodesha Beka Arena ko ari wari gukorera ubukwe niba habuza marido y'ibihumbi ijana mirongo itanu mirongo itandatu iyo bekare nayo ari gukorerwa mu bukwe koko tuba tubizanye ukuri niba hari buze amarido y'ibihumbi ijana atarengeje ijana na mirongo itanu bavuze ko yari gukodesha bekare umugore yarabivuze mva nkubwire ukuntu gahunda zagenda aha ngaha atarakomeza ni ukuvuga Vitali rya jambo rya business ryajemo urikumva njyewe mu makuru nakiriye Vitali yategetse iwabo w'umukobwa aho ubukwe buzabera abahitishamo hagati ya romantique urikumva no kuri anawe muvuga ariko mpamvu yababwiye gutyo yarabwiye ati mumenye ko ubukwe bwanjye ari business iyo business mukuzamo yashaka kubabwira ko ubukwe bwe buzaburira ivu bagomba gukorera ubukwe ahantu hagira ute hagaragara amashusho meza urikumva naho nacyo kintu cyajemo kwa sebukwe bageze ubukwe imbere arambwira ati nimba ari ibyo ngibyo ushaka reka nshaka umukiriya w'inzu yanjye twebwe inzu yacu ahantu turi ni hagari tuhagurishe tugura indi nzu ntoya urikumva mukora ubukwe mushaka nimba koko ari business kuko umwana uje ahangaha umukwe wanjye aba ari umwana mu rugo urikumva ayo makuru niyo narayakiriye none se yagurisha iyo ngiyo ku bwa Vitali ku bwa Diane undi we yari kugurisha yafite indi ndonde yari kugurisha agiye gushyira kwese ni bamwe ntago aba ko ari bamwe hari undi ushobora kuza akavanga ngo na hano hanze muzatere tente hanyuma rero twagiye Vitali araregwa mu gatenga ko yagiye gufata ikiganiro mu gatenga agatera kamera bamubuza gutera kamera pastor wa paruwasi ya gatenga rimwe arabwiriza kandi amahame ariko yaravugaga yuko kamera ari ya deperiyo nyirigomba gutera ariko pastor karame buri torero barifite amahame yaryo cyane ntabwo ushobora kuza ngo utere kamera utabisabiye uburenganzira kandi hari umuntu ushobora kuza mu itorero nkawe yafasha ibyiza agafata ibibakase urumva niyo mpamvu buriya kugira ngo utere kamera ahantu hariho hose na hano nazi gutya turi gukora uziko nako hari ubwo tugera tukavuga ati mukatinge dukora ibi urumva undi ashobora kuza agata yifatira negatifu kandi ari hakozwe ibyiza ni uburenganzira bwabo kuba bavuga ngo hakore iyi kamera iyi ntikora iyo turayumva ibyo turabyumva kandi tubihana agaciro kandi Vitali nawe yarabyumvise ntabwo yafashe ikiganiro nyuma yaho rusasa baravuze bamuhimbiye ijambo rivuga ngo yaravuze ngo wagiye gukora inkuru kubakoraho inkuru yo kubasa ariko pasiteri ushengera avuga ko bamuhimbiye iyo nkuru ntayigeze akora twabonye none sari inkuru twabonye twabonye icyambere twavuze ngo mwakoze ikiganiro muvuga ko
kuri ADPR gatenga ntiwakibonaho baguhamagara ntiwakibonaho egora n'iki niwe naragikoze n'icyajyawe nise ubwo urumva nyine yarashaka kubasebya umva mbeze kandi yabibabwiye nyine ubaza cyanyu uzikama uzikama uko ngiye uzikama ni njye wamushyira ibazo cya Vitali impamvu kitazakemuka hari kuza abantu bameze kitazakemuka urukumva n'uyu nguyu ari kuza abantu bameze nka Claude na Ezekiel bakaza bafite impande bicayeho banzure uko akaza abantu bavuga ngo president ngo umuryango mutubukishe ibahe banza wumve ko wakora ikigano na Isaac arinjye abo tubwirwa n'ikiri butari ya amafaranga na Isaac arinjye abo yari ariko tubwirwa n'iki turacyakomeje sasa icyo bishatse kuvuga n'iki Vitali ndakasa banza wumve kuba yaravuganye nabi na Sebukwe yego niba banza wumve kuba yaravuganye nabi na Sebukwe nta mukwe uvugana nabi na Sebukwe iyo watonganye na Sebukwe uba wamaze gucana umubano n'umugukobwa wabo cyane icyo ni kimwe icyo ndakigenenga Vitali iracyarabaye ariko ntabwo mbizi agacyocyo arasebo mbo ikindi nenga Vitali ro nakivuze kuba yaba mu marido yaba mu nzu n'umugore ariko abaye adafite ubushobozi bwo kugura ayo marido oya ntagara sinyeka ko umva nkubwire abaye atafite reka ngisubize ajya akora inkuru zo gufasha abantu yari gukora inkuru zo kwa kandi kwa Sebuke barashatse kuyagura akavuga ngo ibyo ntabo banza umve chano ya Vitali membro TV umva abantu nimwe mufite amacano urumunyamakuru ahembwa zekeru ahembwa wowe urahembwa na urahembwa Vitali ari munsi ya miliyoni na magana ashobora kuba ahembwa ku membro TV ku kwezi yaba yahombye asubira inyuma mu bigano yaburi ibihumbi 174 ahembwa ashobora kubibura ariko ayo yabona yose ntiyabura amamarido Ikatunda baze kubwire Vitali yabanye n'umugore babane byitwa iby'agahimano mwabyumvise neza yego babanye n'umugore bahimana babanye iyo haje muri agahimano reka nanjye ndebe iki gipfe simvuga reka ntegereze iki aho bigeza umugabo ashobora n'umugore bashobora kuba mu nzu ari abageni abaturage basohoka ngo muge abandi basohoka ngo musore w'umugeni Vitali ibintu nk'ibyo abashyitsi bakabasura abantu bakaza bazi ko bagiye kuntuze reka mbwire hari ikintu kitwa no kwirarira ukiyemera wabyumvise neza kama kwiyemera burya bibaho kamara kuba mu nzu ya etaje kadasiteri hariyo wubatse ntabwo urubaka ariko muri etaje kadasiteri uba mu gipangu cyiza kabeza Kanombe urabyumva neza rero umuntu mu buzima ubu nadamu dushobora kugera haba tugasanga habamo amarido urabyumva neza ko mwaje iwanjye igasanze nanjye nko rimwe bya bitanu ariko ririmo harimo abitanu ko mwaje iwanjye igasanze mwazaga gukora ibiganiro ugasanze mwasangaga iwanjye hatarimo amarido nabaga arimo kandi uri ingaragu kandi ndi ingaragu murabyumva neza rero hari ikintu bita kwirarira ugashaka uburyo wirarira ukihagararaho kwihagararaho rero nicyo kintu cyabuze kuri Vitali n'umugore we Diane bivuze iki rero Vitali yabona ko amarido kwa Sebukwe atari ngombwa adakenewe n'ubundi yagomba kuba ategereje ko kwa Sebukwe ni kwa Sebukwe kwa Sebukwe gakumba ashobora kugira ikibazo gikeneye miliyoni eshanu Vitali azifite nk'umukwe akazitora akazishyira se n'umukwe ajya kuri Diane nibwo buryo banavuze ngo Vitali n'umugore babanye mu gahimano nabyumvise neza Vitali n'umugore babanye mu gahimano muri ka gahimano babanyemo ko navuze kamwe nabyumvise ka gahimano rero ka Vitali n'umugore niko katumye amarida atagurwa niko katumye amasafu yagurwa n'umugabo niko katumye ibi nibi ariko mwumve Diane nawe ashobora kubyivugira mu gatenga kuko amagambo me ntabwo twavuga ngo Vitali Diane yakoze yavuze ko yaje azanye amasafu oya yavuze ko Vitali ari waguze amasafuranga aramubwira ngo yaguze ngo ari kumwe na Fari ariko nanjye numva babyumvikana ushobora kuvuga n'umugabo ibintu uzabizana n'umugabo uzaza n'ibi ngibi kamana umugabo yemere ko yagura ibintu kuba wanyura ahantu ukagura ikintu n'umugabo ni uguhahira urugo ntacyo bitwaye ibyo si ikibazo ahubwo ikibazo ahantu tukibona Gakumba turemera ko Vitali mwacyocyoranye nk'umukwe wawe muzehe Gakumba turemera ko Vitali atakubashye ese wowe wubahishije itoro rya ADPR nk'umukirisitu urangiye mu itorero rya ADPR wari wanashingiye Vitali icya kabiri byari bikwiriye ko Gakumba nkawe kuko hari umuntu wambwiye kumuvugiza rero ibiganiro banza wumve hari umuntu wambwiye yuko PR
wa the pair buri kigano cyose aragikurikirana ndashaka kubaza Brazil yabwiwe nande ko Vitali yatutse nyirabukwe yego ah Brazil ni shuti y'umuryango banza wumve mwavuze ko Vitali ari wowe ugenda ukoresha abantu kuri YouTube urabyumva eh baravuga ko Vitali ari gukoresha abantu kuri YouTube none Brazil yabwiwe nande yabwiwe niki ko Vitali yatutse nyirabukwe kwa rumuruzi kazi icyo ni kimwe cyo baragisubiza icyo turashaka babandi babavugizi babavugizi ba Brazil na Diane bazazi basubiza hanyuma ikindi arikana ndarimaga kintu baza umve ikindi tuzi kwitora de peri yigurwanya divorce tajya ryemera divorce uyu munsi Diane yitwa igishuba ziko oya ko bimeze yavuye mu rugo bya ubu ni igishuba ziko na Vitali ubu ni igishuba ziko ubu none ubu niko byitwa ubwo ni igishuba ziko cyane ni igishuba gabo nyine igishuba ziko bo urumva adeperi ndagira ngo ubu twakabaye tuyirebera mu ishusho a Vitali ubundi harimo harakina imikino ibiri harakina ibigo bibiri hagakina n'urugo rw'umuntu ibigo bibiri ni ikigo cya mbere kitwa Zaburinshya ikigo cya kabiri ni Impembro TV ubu nibyo biguru nibyo bikaba bitahangana nibyo oya birahanganye ntabwo byashoboka baza wumve se birahanganye oya Claude aho nabwo bisekana kuko nta kiganiro baza wumve kivuga iby'urugo rwa Vitali turabona kuri Zaburinshya icyakora amakuru ahari nuko ikiganiro cy'umugore wa Vitali cyagombaga guca kuri Zaburinshya haboneka bagiti mujisha bajyana nama batikeba nayo kugihunga nakise nugishyiraho iyi kesi iri gukomezwa ibintu bibiri irikomezwa n'abantu bari kuza muri social media guhisha ubusambanyi buvugwa kuri Brazil igakomezwa n'abantu bari kuza muri social media bari guhisha amakosa ya Vitali igakomezwa n'abantu bari kuza n'abantu bafite akavido icyonzi cyo kuri Vitali numufunga mutwe yagufunganya umutwe niyo wamanura ijuru rikamanuka rikamanuka hariya rikamwizingiraho yego ntibya hari bitashoboka nta muntu utawufunga rega wabyumvise neza kandi gufunga umutwe baza wumve kandi gufunga umutwe twese imitwe turayifunga hari ibintu yari ku muntu Vitali ubu ngubu aramutsaje kuri social media kuko Diane yaje hari abantu bahita bagira gutya mu maso bakipfuka ni gute Diane avuga ngo Vitali yaramukubitaga jyewe byankuye hani Nyamata nigira mu mudugudu Vitali yaratuye no kuri Fawe nibona na bamwe mu nzego z'umudugudu n'urwandiko rwanditswe nzi uko rwanditswe nta kirego kivuga ko Vitali yakubise umugore wiwe ubuyobozi bw'umudugudu bwakiriye mu nyandiko yanditswe no mu kagari kaho bari batuye nta kirego kivuga ko ariko wabonye kivuga ko yamwambuye ibyangombwa baza wumve haje mikego kivuga ko umugabo yambuye umugore indangamuntu na telefone Vitali asobanura ko baza wumve ubuyobozi bwo mu mudugudu bwaho bari batuye nibo babimbwe umwe mu buyobozi bawo arambwira ngo Vitali yari yatwaye telefone mu mujyi kuyihinduza kuko umugore akuraga telefone yitwaye mese babana nk'ibiragi ku buryo agiye kuyihinduza ntamubwiye ko agiye guhinduza baza wumve babana nk'ibiragi se umva shuti uretse wateze amatwi baza wumve baza wumve Vitali Vitali yaravuye mu biganiro kurara rumwe yikanza mu rugo kwa kuri mu mufite abatumirwa babiri batatu wamara kubakoresha ugahita utaha none hageze mu rugo abwira ngo umugore uwo ni umuntu wo mu mudugudu waho bari batuye abwira umudamu ati rero madamu uko niko bisobanuye nyine bagiyeyo ati madamu ya telefone aho nayikuguriye banyemereye ko nzabashyira amafaranga bakampindurira bakampa iPhone hanyuma ugatunga iPhone umugore afata telefone ayiha Vitali iyi telefone mwibuke ko ngo yari ifite pochette indangamuntu y'umudamu yabaga muri pochette ya telefone Vitali atwara telefone mu mujyi na pochette harimo indangamuntu y'umugore noneho Vitali agarutse na telefone bayimuhinduriye ageze mu rugo asanga fiancée asanga impeta ya mariage umugore yazirambitse areba imyenda y'umugore areba amavarisi areba buri kimwe cyose amakarisa aho yamarikwaga muri dushe biki byose asanga isharenze kamabuye
hanyuma Vitali ayo nama kuri twikuriye mu mudugudu ukurumva ntabwo babikoreye munuza mu bwisho bagiye mu mudugudu kuregana aho bari batuye jewe ntabwo nzaza hanga ntafite inkuru gento urabyumva neza hanyuma ntabwo higeze hagaragara ko ntibabaregeye ko umugore ntiyavuze ko yakubiswe umugore ntiyavuze yuko yahohotewe umugore nta kindi kintu yaregeye inzego kandi niyo hajya kuba divorce hagati y'umugabo n'umugabo hagati y'umugore n'umugabo binyuma mu mudugudu bakagenda bandika uko bakiriye ikirego ntushobora kuzana ibintu bya nyuma bitavuzwe icyo gihe ngo byakirwe uyu munsi wa none Diane wa mukobwa wa Gakumba we kuri kamara mahano uzikarize reka mbaze babwire reka sabe umuyobozi bw'itoro rya DPR yego bukura amaranga muti bufate pasteli wa paruwasi ya Gatenga babaze bamukarase muri iki kibazo cya Vitali bamutenga bafate Plaisir uri mwe avugwa ku busambanye bw'umugore wa Vitali bamutenge bamutenge bamushyire hariya bafate Vitali babaze bamwegezeyo wabyumvise ko namaranga muti bazaje iki kiganiro bafate Vitali bamushyire ku ruhande bafate izingirwa bajya ko ni zose zije ku mavuta TV bazegezeyo hariya hanyuma haza abantu bashasha timu shasha yinjiye muri iki kibazo ijya aho Vitali yaratuye babaze ubuyobozi bw'umudugudu ikibazo cya Vitali n'umugore hanyuma nibasanga nta moko yavuzwe muri ubwo mudugudu bajya ku mudugudu no ku kagari bafate Diane bajugunye hariya hanyuma ikindi bafate Muzehe Gakumba n'umugore we nabo banze babegeza hirya hanyuma ADPR ikriyaringe ikibazo cya Vitali na Plaisir no kwa Gakumba n'umugore neza ariko uyu munsi wa none nta muntu n'umwe waza muri iki kibazo cya Vitali uturutse mu Gatenga bose barariye niba barariye igihumbi niba barariye cishwa ha niba barariye kiriki mwibuke ko Plaisir afite ibintu bitatu bimuranga mu Gatenga icya mbere ni umudyakoni mu Gatenga icya kabiri ni perezida wa korali ni Holy what Holy Nation icya gatatu afite ubwatsi bw'amafaranga umukire muri ADPR yafite amafaranga yaba pastoro yaba icyo ashaka yaba ukuriye abagabo yaba umudiakoni yaba iki yanasambana bakamurekana by'ibyo byongereye yanasambana ufite amafaranga yawe arahari mu cya hafi wasambanye mwarasambanye se kugeza ufite umukinnyi ndabizi icyo dushaka kuvuga rero aka kantu uvuze nagira ngo nkumvise ko icyo dushaka bafata itorero rya ADPR aba bantu bose baza bitira ngo ni itorero rya ADPR ndi umudiakoni muri ADPR Gatenga ni gushinzwe kwandika abageni ndi umudiakoni kazi ndi iki n'iki n'iki Vitali warambabaje Plaisir twarareranywe Vitali Diane n'umwana tuzi Vitali umukozi wa shitani ntarumuki ahubwo uri amariya y'ingona uri shitani y'akazi yego ni shitani y'ingore ni shitani y'ingore niba Vitali shitani y'ingabo wari shitani y'ingore nta mugore we nisabi y'ubugabo wagushatse niba utararashatse niba warabaye ikishoziko cyakora nanjye ndi umugabo n'umugore nahita mwirukana kubera iki bivuze ikiro sasa uhereye uyu munsi Vitali ntiyemerewe no kujya kuri kamera naceceke uruganda rwose ruri busohoke nibavana amagambo mu tamatama bashyire mu nzego z'ubuyobozi Vitali mwibuke umuntu mu Gatenga yaranyibwiriye ubwanjye ni umwikikira wa ndani nibanda ngombwa bazamumbaze zamuvuga ariko twicaye ahantu neza arambwira ngo Vitali ngo Diane yanditse urwandiko rujya kurega Vitali ku kagari kaho batuye iwabo hariya zafawe Vitali we aho kugira ngo nawe yandike urwandiko rwo kwisobanura mu kagari we yandikira umuyobozi yandikira pastor wa paruwasi Gatenga kugira ngo yinjire mu kibazo cye n'umugore we Vitali ngagejeje y'urwo rwandiko pastor aramubwira ngo ntabwo urwandiko wari kuruza ni wanjye rujyana habandi barujyanye icyo kintu wacyumvise bivuze iki rero ko ari umushumba ari imva abakristo bahambamo ibibazo byabo n'ibyaha byabo ko ari umushumba wagombaga gutega amatwi Vitali na Diane murashaka ko Vitali amerate murashaka Vitali abumukiranutse abe marayika nk'uwuhe murashaka Vitali abe Vitali afite ibyaha yakoreye umugore ariko umugore nawe afite ibyaha akoreye umugabo nimufate bose mucucume nta n'umufuyemo kandi mucucumane na base n'abanyina bababyaye bose n'abashitaniya nta kuri bagira
Okay, mureke mbabaze nanjye. Ndavuze ndacyemeye. Mureke mbaze mbabaze. Ugatanze mikoro safa. Iyo murebye ko iyo murebye kino kibazo cya Vitali na Diane ndetse na famiye muri rusange. Ba oya bibi bikure ku ADEPR. Ndetse na ADEPR. Ntwenge kwiti ADEPR. ADEPR yasobanutse. Nyirabayazana w'iki kibazo ninde? Reka ngibaze wowe. Jewe mbona w'iki kibazo ninde? Ikibazo byinshi kwa ADEPR ubu muri aka. Jewe hari ibisobanuro byose byatanzwe n'umugore by'impamvu zasenya urugo, nge mburamo impamvu nima. Impamvu niye mvuze kino kintu. Ntabwo marido ari mu kintu cyasenya urugo mu gihe umugore n'umugabo bicaye bakaganira kuri icyo kintu. Wanyumvise? Amezi yarashize baba mu nzu itagira marido. Wenda yari menshi kuruta. Habwa ro batindi cyo kibazo zo cyari mvuga ngo yego. Ndakumva ridafite ibibazo. Nina genda ku. Hari ibintu ari kweza. Ndari kubyeza. Arega amarido ntakaza ikibazo. Icya kabiri. Icya kabiri. Ngiyanga amarido ntago. Niba Vitali yaragize uruhare rwo gutuka sibukwe. Kumubwira nabi. No kumubwira nabi. No kwishongora kuri sibukwe. Vitali yakoze ikosa. Wabyumvise? Ariko no kwa sibukwe. Bakoze ikosa. Byo kugira amagambo babwiye umukobwa wabo ndetse bakanagira n'uruhare rwo gukura urwo gutuma umukobwa wabo ahaguruka mu rugo akagenda. Zacyo ugifite ijambo ntari guca mu ijambo ko bavuga ko Vitali ari ikizana rukizanye bakagishingira. Sebukwe w'umudiyakoni na nyina bukwe w'umudiyakoni kazi. Aba bantu bo badiyakoni bo mu gatenga ubukwe bwabaye bahumirije ntibari bahari twababonye. Kwese ubukwe bwa twari duhari ubukwe bwabereye mu rusengero bose babireba amateleviziyo arahari zaburike yabo yari hari n'abashumba bari bahari niba buno bukwe bwarabaye komite nyobozi y'itorero itabirimo oya ari burimo kuko baravuga ngo batabirimo none se yasezeranyijwe n'umudivantiste cyangwa umusira basezeranyijwe n'umupastiri urayo uyobora paruwasi we nari mibereye gutya amaso ku maso nari mfite amaso atatu Naleftiji aya masaya ayo ragira nirindi rya kare yena ndabye kuri ligase uranyumva cyo yena n'indwaye ndabye kwari kuri bitangaza makuru byinshi bihari ikibazo kiri muri ibi bintu sibyo ni iki kintu kivuga ubusambanyi ariko butaragira uwo bufata muri aba bose bavuzwe reka mubwire bacumuga ringa karenze umunwa karushye ihamagara kandi nta nta musozi nta gasozi kavugira hinduru y'ubusa rero ikibazo kirahari navuze ngo Brazil nabanze gure ku nshingano icyo ni cyambere nabanze ahezwe kuko muri ADEPR iyo uri umukristo twese ngende umukristo muri ADEPR buretse gato muri ADEPR iyo uri umukristo muri ADEPR bari gushyiraho utuntu twashyushyushyu cyane dregite nta kindi uravuga ntiwemerewe igaburo uranyumva niba nge wazekiyeri naratenzwe ku bw'ubuhanuzi uranyumva nge wenda tenze ubu ntago njya kwigabura ntago ndijya nejo bundi nagiye kunyakira nagezeyo ati inama nyobozi y'itorero ntirabi hari uburyo ngo byagenze uzakirwa ku bundi butaha nategujwe icanye twicanye buryo utenze nategujwe erega munarebe ikindi badukurikiranire kamana kari umwadeperi se wa kamana kari pasteri nubwo ari ritayadi ashaje ko kamana ari umwana w'umwadeperi kuki batamuhiye nkuru ngo itambukeho Agape TV ya Togeni kwitanyura so munyamakuru kuri ntuze kuri Life kuri Life Radio ko batemera ko inkuru inyuraho so mu ADEPR kabiri yoweri iyo bakamana ko batamahamagaragaza afata iyo nkuru ikindi nuko bafite amafaranga batanze biturutse kuri Brazil niyo bahaye umunyamakuru witwa Isaka Niza urakoze none icyo ngicyo cyaka kuvuga ni iki buretse buretse urikumva ngiyewe bafite utwo bashinjije kandi koko ndanemera ntakunda none icyo nshaka kuvuga ni iki uyu munsi tuvugana direct nago ADEPR gatenga yakaba iri kohereza abadiyakoni bayo baza kuvugira Brazil Brazil yakwiriye kwifatira mikoro nkuko dusaba Vitali ngo aze yivugire Brazil nawe akifatira mikoro n'umunyamakuru w'umwuga n'umukirisitu uzi ko ntacyo yishinja kuko mu minsi yatambutse twumvise inkuru zivuga ibinyamakuru 10 wabivise byose byarezwe
kubera gukora iyo nkuru urumva rero yakagombye kuza kamara abantu ruje akabatigende Brazil ibi bintu banshinja ntacyo nakozemo yamara kubyikuraho inkuba zigasigara zibona aba telefone yanjye nkihamagara kiro fast barura ubundi baraka pastor muri de Paris ekambaze baka wandashaka kungana numvise ko abanyamakuru barizwe biyoboka mana ku kigano kiri muri abayemusi eh so president abayemusi reka je twarabyumvise reka turabanyarwanda kamana kamana reka tubwe mu de Paris wo mu gatenga nubwo tutaraba de Paris ariko niba tubireba icya kabiri mwagiye mukora ibyiza mukareka gukora ibi nje ndiwe duharabika akavugwa neza bibiliya yavuga ngo mbese ataka njewe ndiwe kandi dukora neza biduharabika wowe kubikiganiro gusa cyarakoze uhari uhari uri wambwira ngo uhari ikiganiro kigakorwa uhari pate wanika korwa iyi kamera pate kigakorwa akamera umva barakana umwa de Paris w'igice ntiyemera icya 10 namaturo ntabyemera cyangwa dayemera gufasha n'ubara yikurikiranye kandi natangiye mbivuga mu bantu bagize uburyo baganira n'umugore ibintu birakaze wa Vitane n'ubusi hari ibintu wavuze bidashaka gushyirwa hanze ariko wenda urumva marido n'ibintu bigiye bitandukanye ariko ari kuvugwa by'umwihariko ubusambanyi hagati y'abantu runaka eka nkumbaze iki kibazo hari amakuru yasaka yavuga ko umugore wa Vitali yaje ariteje urushinge rwo kutabyara kuko abantu benshi banabyibazaho bati ni gute umugore azakamara amezi angahe akagenda atarasama ibyo bibaho ariko ni ibisanzwe ubwo abarabasa nyine reka tubijyanirane bivugwa ko yaje ariteje inshinge zo kudasama kandi bikurikije kuba niba ari ababyeyi babikoze ariho wenda bahita bahuriza na ya moko niba ari umukobwa wabikoze kubera ubusambanye avugwaho no gusambana na wa wundi gutya runaka gitumujisho gitumujisho we ku ruhande rwawe nk'uwaganiriye n'umugore cyangwa se nk'ufite amakuru ufite icyo kintu koko ukivuga iki cyangwa se amakuru ufite kuri cyo ni naya donc ubundi kono gahunda zimeze nuko twa nuko hari ibintu twinjiye ntitwasiga bimwe ukira umurokoro ugasoma biriya uhita uretse no mu muco uhitumenya yuko uhitumenya yuko ushobora gushaka mwese sara ntago muzi story ye mwese yabya afite imyaka ingahe mwese hayise harubwo yari yarabonye umwana njewe kumara amezi mu rugo utarabyara ntago ari igihame cyuko witeje ishingi abavuga ko ari inshingi abavuga ko ari inshingi bwo bafite icyo bishingiraho nanjye nshobora kuvuga ngo nizo nkagira icyo mbishingiraho ariko bishingiye ko yatinze kubyara kubw'inshinge nakwita umusazi kereka warazibonye ariko birashoboka yuko nanone baraka biravuga aretse baraka baraka nubivuga biravuga uvuga ushingiye ko uri umusore yego ureke abagabo tubisobanure oya birashoboka ko ushobora kushaka rwose akahashira n'imyaka 5 cyo kintu cyo kubyara cyaranze birashoboka tujya dushingira abantu arega ntago babisobanura ko kuri umugabo nanjye ndabibona rega amatwi ariko iyo hashize ukwezi kumwe biratatu icyo kintu kitarabaho ba bantu bombi batangira gushakisha aho ikibazo kiri sibyo yego niba kuvugwa ko uyu damu yaje yariteje agashinge byaragenzuwe n'umugabo yego dutegereze igisubizo kizava ku mugabo it's okay njewe kikanatangwa nande na muganga wabyumvise kuko ibintu by'urubyaro ni impamvu ishobora guterwa n'uburwayi runaka cyangwa se n'uburyo umuntu ameze ariko umuganga akabivuga turabizi twese kamana ngiye no umva wowe muretse nanjye kamana ntabwo urashaka ariko imana nitanga urubyaro itamana itanga urubyaro nkubwira ikintu kiri ariko ADEPR yurarira umva muretse gatuma akanya gato ADEPR yikuba ari rigushyingiye mu rwego rwo kugira ngo birinde ko ushobora kubyara kuba warashyingiwe ufite inda baragupima iyo igushyingiye uhereye ako kanya baba diako ni batahawe akazi n'abashinzwe kugenzura batangira bakubarira kugeza ubyaye iyo ubyaye mu mezi arindwi ako kanya bahita bakwera uhita utengwa ubwo ni ubusazi nase n'abavukira atandatu n'atanu oya buretse ibyo byose bigenderwaho twese njye n'uwo nsengera ndabizi ariga ari byo bazakosoramo mutegereze ADEPR bazagira amahoro ku bijyanye twese twibuze yuko imana ari itanga urubyaro turabizi
turanabyemera yego kuko ni ihame ry'abarukore ry'abantu bose kuko itangiro 18:14 haravuga ngo mbese hari kiranira imana mu gihe cyashyizweho nayo nta gihari ariko nanone ahantu havuzwe ngo umukwese yasuzuguye sebukwe hakiri kumanywa ahantu Brazil yamamaza ko Vitali yatutse nyirabukwe murumva murashaka iyihe mpamvu yajyanye umukobwa iwabo kandi impamvu zamaze kugaragara icyambere mubaze murebe ubudo mubaze murebe agahimaro kamarido mwongere murebe birashoboka ko no mu gitanda hari gihe umukobwa yabarabwiwe ni wabo bati no guhinduka cyagumbira ko warwaye Vitara kabura gahunda yatumye ashaka umugore atararima marido baza wumve ubumva babikoraga ninjo kuri ubundi kumwe Vitara yabaga ari mu kazi urumva oya mu kino ubundi iyo amatara yaka umupira wakirwa mu kibuga ari kumanywa nta kibazo ariko ikibazo gihari ni kimwe habaye agahimano hagati ya Vitara n'umugore we hari ibintu bagize gutya mapingana gaho yari gutya rero ikindi umukobwa kubara amatariki yo kujya gushaka umugabo buriya barakamwashaka kandi ujya gushaka warishaka utabishaka uzashyiraho itariki umukobwa akubwira terekanye n'imiganireho na famiye baza bagira ngo babarire cyaje kimihango y'umukobwa cyagira mu mihango wabyumvise neza kugira ngo akigeri wawe ngo ba technique zizahite zihurira ako hari n'abasigaye bashaka bakumvikana bakaba marije n'abatarabya baza wumve bibaho nyine Diane niba hari ikindi mutavuze Diane hari ikindi mutavuze uvuga ndaje reka nyivuge atatsibagirwa ikindi mutavuze numvise ni kivuga ko hari umunsi uyu madame Vitali yari yakorewe anniversaire hanyuma ngo mu bantu bose baje Brazilamo Brazil umugore ibyo byose bishoje umugabo abajije umugore ngo wanezerewe urabona ntabwo ukore akantu keza ngo ntabwo nanezerewe cyane nkuko Brazil yagombaga kuhava aho ngo hari igihe Vitali yakoze ngo hari igihe Vitali yakinye umukino ngo hanyuma umugabo abonye igitego cyinjiye baravuga ngo urakoze Brazil Naringize koranga oya koranga ufite amakuru ufite amakuru hadi wabivuze ufite amakuru hadi afukano hadi kama dusaza kino kiganiro hadi wabivuze za kino kiganiro hadi umvise kuri hadi umvise kwa ki hadi niyo mabizi itwa tuntu tubi natwumviza kwa hadi kama dusaza kiganiro dusaza kiganiro tutitaye kwa kosa busambanyi Nakasemye bwa bwarakozwe. Ubusambanye bwo buzabaho. Reka kubwire. Reka kubwire. Atara yavuye muri iyo nzu gena aranyivuyemo. Uretse nani kamaze ikintu. Ya. Ese koko. Yaje nakaba. Brazil. Akomeza kugaruka muri iyi nkuru. Impamvu ebyiri shobora gutuma agaruka. Abantu bashobora kubona bagiye gusenya akavatereka ndeke gusenya njyenyine. Ndekura nayo musenyere mvuge ko yasambaye. Yego. Urumva? Aha ngaha Brazil urabona bavuga ngo igiti cyera imbuto nicyo giterwa amabuye. Yego. Ibikorwa bye birivugira. Baza umvekamo. Ariko bashobora kumugira ibishyari. Bashobora kugira Brazil ishyari. Kamara nawe baza birashishwa. Oya. Kamara umaze kurya cishwa ya. Oya. Tukavuga ko tutabogama. Tukavuga ko tutabogama. Birashoboka ko Brazil ashobora kugirirwa ishyari. Baza umve. Ariko Brazil baraka. Baraka. Akaba ko karashoboka. No. Baza umve. Brazil ambiye ko yasabye audience. Akamabwira uburyo gashoboka. Amakuru yandahari avuga ko uyu Vitali we yashatse gushaka umugore usaba wa Brazil yabarinjije nta muntu usaza umwe noneho ikindi kandi nta muntu usaza andi makuru akavuga ko ibyo ntabwo yivuze umubano wa Vitali na Brazil uhuriye kuba Brazil yarahaye pass Vitali oya muramubeshyera Vitali ntabwo yavanga uzashaka umugore meze nk'uwa Brazil nakumvise nose o kubiza ari umuntu meze nk'undi ubaho yahawe pass pakani hawe na mu kiganiro amavuta yavuze ko Brazil yamenyanye n'ura mukobwa 2017 2017 nibwo Brazil yaraziranye nande n'uya mukobwa
ubwo urumva uko byagenda kose Vitali yaje mu buzima bwa Diane Diane busanzwe mu bwa Vitali mu bwa Brazil ariko urumva Brazil na Diane na abakristo mu Gatenga urumva navuze baziranye n'abasore kuba yabaye nawe umva umuntu akaguha pass reka babwire nange iyo umuntu agukuri akwifuriza ibyo Vitali yaciye uriya mukobwa Diane isura kandi umuswa yaravuze ngo sura siyo roho indebo habari wo mutima bivuze kero Diane nta mashuri afite Vitali yamuciye amashuri nago yubaka ariko banza umve wakana Diane nta mashuri afite Vitali yamuciye banza umve se banza umve fitka da kwarongwe dogiterwe tushyame ibintu by'amashuri aka maze kugira ucutanaro mu cyacu zongereza cyawe aracyiga ugeze kumushakira hari yavuze abagezeho kandi kindi numvise uburyo kuvugisha ndavuga ngo uyu ni umukobwa w'umutima Bibiri avuga ngo umugore w'umutima wese yuba ku rugo ari kumupfuwe arusenya kibona uburodiyani arushenya kibona nabyumvise neza oya su umupfu umuntu ashobora no kumupfu ku bitekerezo urumva nawe ushobora kumupfu ibitekerezo bivuze kirero ndacyaza umva kamana Vitali Vitali ni umusore mwiza murabyumva neza kamana kamana pa mu bitwenge kamana Bibiri yavuga ngo umugore w'umutima wese yuba ku rugo ariko umupfu arusenya hakibona kabiri urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi ariko umugore w'umutima umuhabwa n'uwiteka gatatu ubonye umugore mwiza abonye ikintu cyiza akaba agize umugisha mwiza ahawe n'uwiteka kane umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane igiciro ibuye ryitwa Marijane noneho sasa Vitali ni umusore mwiza ushinguye ugororotse uteye neza ikindi Vitali arize Vitali arambara kaberwa Vitali urwego agezeho ni urwego rwo gutunga umugore ashaka icyo tubaza cyumvikane uhereye aka kanya muzega kumba ntubahe divorce nana yitagara buryo agiye ntunankinisha kandi kanabaho kandi ukazanayibona zeke ntuhi muri iki kiganiro yagize ngo giye kuba ha divorce aho mbo nibi bintu bishyira rero nkubwire twebwe twana divorusaga nta bantu banabimenye tukagenda bucece tukigira kunuze ku rukiko ugasa umwe karegundi ukajya kuburana divorce witwariye abantu naka ariko ibi byo noneho sasa bifite itiku kuburyo riteye ubwo Pastor reka dusoze ikiganiro none rosasa wowe munyamakuru umusoro umutumirwa kubwiye mpamvu rero ADPR turasaba ko ADPR turasaba ko ifata abantu bose urumva ADPR ibyo umva kamana ibyifuzo byanjye ndasaba ADPR kifata aba bantu bose baje muri social media kuyivugira kubera kuyibera abavugizi atari abavugizi ba ADPR isaha ni minota bakubise ati bona soza rega je ni bona soza baraka nabavuge ADPR ngo njye kuvuga ADPR ni ifate ababigize abadia ko ni bose niba bari nabo ibashyire ku ruhande bigize abavugizi baza kuyivugira baza na maranga mutima baza batubaka baza basenya biyitirira inzego zitoro rya ADPR badafite nyakuba wa muvugizi Dr. Ndayizeye Isaire Vrand ne buyobozi bwawe bukungirije mufata ibyemezo ku itoro rya ADPR Gatenga abantu bose bijanditse muri iki kibazo bose mubaze mu bicaze hanyuma mushyireho timu nshyashya igiye kwiga kuri iki kibazo cya Vitali na Diane na Gakumba Sebukwe na Brazil Imana ibahe umugisha murakoze cyane